Ibihe byiza kuri wowe ukurikira Urumuri Media, kuri wowe wakoze subscribe ni by'agaciro kuri twe. Niba uri mushya hibuka gukora subscribe ndetse ukande no kukazogera kugira ngo amakuru n'ibiganiro tubagezaho umunsi ku wundi bitazajya bigucika. Ni inkuru idasanzwe, ni inkuru iteye agahinda, ni inkuru ibabaje, aho mu karere ka Nyanza umusore yakubise umugeri umukobwa w'inkumi bapfuye amazi birangira umukobwa hasize ubuzima. Mu karere ka Nyanza mu murenge wa Muyira, inkumi n'umusore bakomatiye ku mugezi biviramo umukobwa kwitaba Imana. Uru rupfu rutunguranye rwabereye mu karere ka Nyanza mu murenge wa Muyira mu kagari ka Migina mu mudugudu wa Karirisi. Abatuye muri kariya gace babwiye itangazamakuru ko umukobwa witwa Mutetseri Pioline w'imyaka 29 ukomoka mu karere ka Nyanza umurenge wa Nyazo mu kagari ka Cyotamakara mu mudugudu wa Kankima yagiye kuvoma. Ageze ku mugezi ahura n'umusore witwa Buyinza 6 Bay bahimba Jonas uri mu kigero cy'imyaka 18. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo SP Emmanuel Habiyaremye yabwiye igitangazamakuru Umuseke dukesha iyi nkuru ko uyu musore yarwanye na Muteteri Pioline bapfuye amazi aribyo bita gukomata, maze Buyinza 6 Bay afata umukobwa mu ijosi amukubita umugeri wo mu rubavu ahita yikubita hasi, ari nabyo byamuviriyemo kwasiga ubuzima. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo yongeyeho ko iperereza rikomeje. Yagize ati iperereza ryatangiye, Buyinza ukekwaho kwica uriya mukobwa yafashwe, hagiye gukurikizwa amategeko. Abatuye muri kariya gace bavuze ko Buyinza ukekwaho kwica Muteteri yatawe muri yombi. Umurambo wa nyakwigendera ukaba wajyanwe ku bitaro bya Nyanza ngo ukorerwe isuzuma. Polisi y'u Rwanda yihanganishije umuryango n'inshuti za nyakwigendera, isaba abaturage ko bagize aho batumvikana hagati yabo ku mpamvu iyo ari yo yose ko bamenyesha inzego zibishinzwe kugira ngo hakumirwe icyaha.